Haleluya, Yesu ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza abakunzi b'isengesho ryacu hanurira umunsi wawe. Aho muherereye hose hirya no hino ku isi, Imana ibagirire neza. Yobu 3:8 aduhishurira yuko hari abakorera Satani bashobora kuvuma iminsi. Muri hanurira umunsi duhagarara mu byanditswe byera, tukavugana n'amasaha y'umunsi, duhinyuza Satani n'abamukorera. Amen. Uyu munsi turahagarara muri Yoweri 2:25. Reka tuhasome. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, n'iyariwe n'uburima n'ubuzikira na kagungu, za ngabo zanjye zikomeye nabateje. Amen. Mu izina rya Yesu, wa munsi we, uri umunsi Uwiteka ahagurukijwe no kunshumbusha imyaka yanjye yononekaye. Oh haleluya! Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe Uwiteka ahagurukijwe no kunshumbusha imyaka yanjye yononekaye. Oh haleluya! Wa munsi we, uko amasaha yawe agenda akurikirana niko Uwiteka ari buhane uburima. Oh haleluya! Imyuka mibi ikora nk'uburima yari imenyereye kurya ubutunzi bwanjye no kurya imyaka yanjye, imyaka y'ubuzima bwanjye. Uyu munsi Uwiteka aramenagura iyo myuka, ancungure, angarurire ibyanjye. Oh haleluya! Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe aho Uwiteka anshumbusha imyaka inzige zariye. Uyu munsi Uwiteka aramenagura inzige zari zimenyereye konona, kurya, kumira bunguri ubutunzi bwanjye, ndetse zikonona imyaka y'ubuzima bwanjye. Uyu munsi Uwiteka arazihana, umunsi arazimenagura, maze acungure ubugingo bwanjye, kandi Uwiteka arangarurira, oh haleluya, iby'inzige zari zarariye. Oh haleluya! Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe, uri umunsi wo gushumbushwa n'Uwiteka. Oh haleluya! Uyu munsi Uwiteka arahana ingabo zitwa ubuzukira, cyangwa se imyuka mibi ikora nk'ubuzukira. Ni imyuka irya ikamira bunguri, ikonona, igacagagura umugisha n'amahirwe nari ngenewe. Uyu munsi Uwiteka arayibasiye, arayimenaguye, ayikuye mu buzima bwanjye. Ahubwo Uwiteka angaruriye ibyari byarariwe n'ubuzukira. Oh haleluya! Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe, uri umunsi wo gushumbushwa. Oh haleluya! Ibyo nari naratakaje. Uyu munsi Uwiteka ahagurukijwe no guhana akagungu. Oh haleluya! Yari imenyereye konona umugisha wanjye, ubutunzi bwanjye, amahirwe yanjye. Oh haleluya! Ariko Uwiteka arayibasiye kagungu. Uyu munsi arayibasiye, acunga ubugingo bwanjye, kandi oh haleluya, angaruriye ibyiza kagungu zari zarariye. Mu izina rya Yesu Kristo, wa munsi we, uri umunsi udasanzwe aho Uwiteka ahagurukijwe no kunshumbusha ibyanjye byari byarariwe n'ingabo z'umwanzi. Uwiteka ahagurukijwe no kunshumbusha ibyanjye byari byarariwe. Oh haleluya! Yongeye kumpa gutunga no gutunganirwa. Uwiteka yongeye kumpa gutunga ibyuzuye bisesekaye. Oh haleluya!